kuri icyo kintu turashaka kugira ngo tujyane iyi topic neza ubundi coach kugira ngo of course nubwo ikintu cya retirement turaza kukivuga yes ariko se ubundi aba athletes cyangwa abantu bakora siporo bakina mu makipe akomeye cyangwa bakina n'abantu mu makipe yo mu Rwanda by the way wanavuze ko ugiye kugura ikipe ya basket uraza kuguha update yes noneho n'abahanzi abantu bakorera amafaranga menshi ubundi kugira ngo umuhanzi yinjize amafaranga bigenda bite ni mu buhe buryo yinjizamo amafaranga so actually in show turi gukora uyu munsi no cyane cyane tuvuga ngo turacafukaza ku bahanzi abathletes ariko n'umuntu usanzwe aragira ibintu akuramo principle ni imwe ubona ikintu cyitwa amafaranga Kenny ni ikintu buri wese urisi n'umuntu udafite amafaranga menshi iyo abonye amafaranga ni ikintu yumva azi ku managing nta muntu urabona hari ikintu nk'imodokari umuntu wese yumva ko agomba kwiga kwitwara ikintu cyose murabonye na telefone wiga kuyikoresha ati ngomba kwiga kuyikoresha ariko ku mafaranga buri wese yumva azi kuyakoresha buri wese ewana nka Jay-Z kugira ngo right now ari billionaire nyuma ya career yo kuririmba si ukubera we nuko bari abantu hari ahantu bafite professionals bahayaringa bakabamanagingira amafaranga bakabamanagingira uko bagomba kuinvestinga bakamanagingira companies bagomba kugura shares kandi byose bakabikora mu gihe bari abastar abungu bari tayarinze izo shares zarakuze business zabyaye izindi so brand yabo igakomeza ikabaho igarakomera nyuma yo kuririmba hanyuma uburyo bwo kunegosia reba hari company menshi za Techno za Infinix zikambara zireze MTN zifata abahanzi bakazamamaza can you imagine uri umuhanzi kwirwa gutya sasa ngenda bizi ko mushakira brand ambassador ariko mwambabariye mukanongeraho pension muhorere pension plan mujye mu contributingira 2% ku mafaranga y'inshiremo nanjye mushiro izindi percentage usko batabyanga kandi you have to know how to negotiate ibyo bintu by the way iryo mu itegeko ry'akazi y'umuntu yaguhaye akazi uba wemerewe gufata 2% y'umushahara wawe yes ukabushyira down kujya kuri pension akaguha 3% nubona se ikintu cyo ki ni itegeko ry'akazi abantu bose babikora fa kuba ufite contrat y'akazi ibyo bintu bihari ariko tuzifite contrat ariko pension no hari uburyo bwinshi umu athlete umu artist ya averaging a brand afite akabasha ko kwinjiza amafaranga arenze akabasha gupartnering akabasha guconnecting akabasha kwiga na business to me the intellectual property y'abahanzi kuba umuhanzi afite icyo umustar afite icyo kintu yakibyaza umusaruro birenze urugero kama kaje bigatete ndayibuka ibaza amakaje bigatete twagiye mu dukuru ibaza Jimmy gatete ya striking a deal akavuga ati kuri buri kaye ndashaka 10% kuko iriya kaye ifite value kubera we yes cya 5% nicyo cyayitandukanyaga n'izindi kaye exactly yewe hari ikintu ntajya nemera abakire ntago mutanga umuvune ubu warasevinze uri investinga kugera ahantu ugeze gusa nta bindi bintu wakoze nta wundi muvuno wakoresheje se kantu k'akamaniyeri katuma ati uyu muntu umva uburyo uri bubaka kandi bwahozeho kuva kera turashaka kugira ngo tujyane iyi topic neza ubundi coach kugira ngo of course nubwo ikintu cya retirement turaza kukivuga yes ariko se ubundi aba athletes cyangwa abantu bakora siporo bakina mu makipe akomeye cyangwa bakina n'abantu mu makipe yo mu Rwanda by the way wanavuze ko ugiye kugura ikipe ya basket uraza kuguha update yes noneho n'abahanzi abantu bakorera amafaranga menshi ubundi kugira ngo umuhanzi yinjize amafaranga bigenda bite ni mu buhe buryo yinjizamo amafaranga so actually reka mbere ko manza kuvuga ukuntu umuhanzi cyangwa umu artist the reason why topic is very important nuko abantu benshi nubwo tuvuga ku biganiro bya entrepreneurship ariko abantu baguma no kubakunda no kutubona muri creative industry nkuko rugiye no kuvuga na sports industry tugiye kwijyamo turafinalizing actually Gael na Bruce kujya muri deal yo kuri team ya basket but tugarutse kuri cyo kintu kubera iki mu artist cyangwa se umu athlete abantu muri creative na sports industry bagomba cyane cyane kwita ku kuntu bacunga amafaranga yabo nuko aba bantu bonyine ugereranije n'abandi n'indi mirimo yose wo kwisi
nibo bantu bagira careers ntoya zishoboka. Ni ukuvuga ngo ziba limited, ni igihe runaka bashayininga kandi gihita kirangira vuba vuba, kandi kikarangira bakiri abajene bumva bafite imbaraga, bakibaza yuko ibintu biracyaryoshye, ugasanga bibarangiriyeho kumbi bigeze ku musozo. Think about it. Ubona umudoktere uko agenda akura niko ahubwo agenda arushaho kuba experienced. Ugiye ugasanga n'agasore karangije ishuri niko gashaka kubyaza umugore wawe, kajya kagiye kubaga umutima wundi ubwo. Ariko niba ufite uruhara rumeze bien nkarara rwa Herve, ututangira kuvuga uti ibi bintu sasa uyu muntu azi ibyo akora, azi ibyo ari kuko umuntu urumva yabyaje abantu paka azanye uruhara, urumva ntakura atabazi kubyaza. Exactly. Naho ubundi wajya mu umunyamakuru yabizi nk'igiza muri za CNN za Fox zikomeye, uko abantu basaza experienced journalist barashaje mu gake. By the way, na Cleophas Barore bagize umukuru wa RBI, umukuru kandi actually I think he was the best journalist mu Rwanda. So rero muzirikana zose yaba mu buloya n'umucuruzi, uko agenda akora agenda gaining experience, ahubwo niko agenda amenya ibyo akora kurushaho. Ariko wagera ku muhanzi no mu athlete siko bimeze. Uvuga ngo umuhanzi hari impamvu zitandukanye zituma career yabo iba ngufi cyane, niyo mpamvu bagomba kwitondera cyane mu myaka baba barakorera amafaranga, bakabasha kumenya ukuntu yabika neza. Ni ukubera ko icyambere bagira nk'aba athletes, imyaka urabizi ko agenda akura niko umubiri ugenda ucika intege. Yes, you see what I'm saying? Hanyuma ikindi kintu cya kabiri ugasanga imvune, umuntu aravunika ntiyongere kugaruka uko yari ameze. Ndavuga muri sport. Hama wagira nko mu kuririmba, mu kuririmba bitandukanye, mu kuririmba urabizi trends zirahinduka, technology zirahinduka, ugasanga style zigezweho. Hama n'abantu tugira ikintu cyose cyo kurambirwa tu. Ese abantu baririmbaga reggae bagiye kinjyana igihari, kandi cyane navuga ngo no one can stop reggae. But no one can stop reggae. Ariko reggae can stop reggae. Ariko yabaye stopped. Birambabaje, uko numva bise numva mbabaye. Trends zirahinduka, abantu bararambirwa kazi style nshyashya. So nuvuga ngo buri yibonye n'umuhanzi ubasha kubita imyaka 10, 20, 30 bisaba ntuzanyisha. So nuvuga ngo industries rero ibintu biri guta cyane, iyo mpamvu bagomba amafaranga babarengiza ari menshi mu bintu bitandukanye. Icya kabiri bafite fame, bagomba guselinga image yabo, kora abastar, bituma bagura ya mashine tuvugaga, bituma bagura byo bintu bihenze, bituma bagomba gutwara imodoka zihenze. Ariko ni gute no wabikora wibuka yuko career yawe ni ntoya n'ingufi? Ugomba kubikora unazigama nyuma, utanga ubuzima bwa nyuma yo kuririmba kwawe, yo gukina kwawe. Yikiso dots ahantu hari iki. Yes. Ariko aho ngaho icyo kibazo uraza kuki urumva urakizamurira aza no kukinsubiza. Yes. Ariko before we go that we get to that, urabona hari nk'ukuntu abantu batabaza ukuntu abahanzi n'abatlete bakorera amafaranga. Cyane cyane urabona hari nk'umuntu ushaka umuhanzi ari mutoyo, bakavuga ati buriya ngewe buriyo iyo ushaka kuba ikintu hari ahantu ubuzi ko uramutse uhageze biba bibaye ibyo. Right. Nk'umwana ukiga rwose ushaka kuba dogiteri, buriya aravuga ati mana nanjye nimbura akazi muri CH nzaba mpageze. Nyuma yawe yagera mu kazi ka CH ati yebawe ati nimfungura clinique yanjye privé ati nzaba bikoze byose. So urumva nashaka kugira ngo umenye ku muhanzi ni iki kintu n'umwana muto yakagombye ku dreaming about. What are the ways umuhanzi akorera amafaranga? Akavuga ati hari yese nasohoye indirimbo igiye hanze, abantu barimo barayumvira kuri radio ku buntu, barimo barayumvira kuri YouTube ku buntu, kuri Spotify ku buntu. Uriya muhanzi arimo arinjiza akuraho amafaranga yo kugura iyo chaîne. Okay, nibaza ko ibintu mu buryo butandukanye actually. Niba mvuga ngo umuhanzi cyase umuntu uza bose bagira ya prime yabo, abantu baba bakunze babashaka. Ariko ahantu key places nibaza ko abahanzi binjiza amafaranga ari muri performances, bakinjiza amafaranga mu ma DSPs, streaming DSPs platforms zitandukanye. Nuvuga ngo Apple Music, YouTube, all those places babona amafaranga. And also publishing deals, nubwo zitarakomera cyane hano. Nuvuga ngo ntuzikomeye cyane araje guhaye publishing deal, indirimbo bayikoresha mu kintu runaka. So harimo a couple areas hanze cyane cyane mu Rwanda bitaramenyekana. Urabizi ko n'indirimbo
iyo baziplayinga bagomba kuguha royalties. Hari amakampani ya PROs, CMOs twatangiye actually kuregisteringa zimwe na zimwe ku buryo indirimbo bayiplayinze muri radio, bayiplayinze muri hotel, bayiplayinze mu kabari, umuhanzi abona royalty. Indirimbo yose irimo n'ubwo ibintu bitaragera hano mu Rwanda, which we have to work on. So izo ni inzira zose. Hanyuma because na brand yabo noneho bashobora no kubona deals z'aba partnerships, aho ushobora gusanga bamamaje kampani runaka, kora bakabona brand ambassador wa kampani runaka, bakabona ntuza. So ubuse ni uburyo babona amafaranga. Ariko hari n'ubundi buryo no bagomba gutekereza ko babona amafaranga birenze aho ngaho. You know, I think they have to think Jackie. Akabari ahantu bipfira because bayabona gutyo akaza ari menshi mu gihe gitoya, aho kubera kutamenya kuyamanaginga no kumenya kuyabiga ugasanga kiba ikibazo. Hari n'abantu bavuga, urabona nko mu bintu by'umupira, hari abantu bavuga yuko na kariyeri uretse no kumanaginga amafaranga, na kariyeri y'umukinnyi kugira ngo atware Ballon d'Or hari amakipe aba yarakinnye. Kandi ibyo byose ngo abantu bamwegereye ngo bagomba kubimugiramo inama. Bavuga mu bw'ibyo ngibyo no kugira ngo noneho nzane the question ivuga none se njyewe uburyo bwo gushaka amafaranga, yes ushobora kuririmba neza, ushobora kuba ndi Michael Jackson mu kuririmba, haninjiza amafaranga menshi, ariko se kugira ngo inyuma iyo prime, nyuma y'ibihe byanjye byiza byo gutsinda, byo kuririmba, byo kuba umusitari, ni gute nzabasha kubikora kugira ngo mbone sustainable income, amafaranga forward, amafaranga azinjira igihe kinini, atunga umungewe, atunga umuryango wanjye, mbega abari amafaranga ashobora kugufasha ukava mu cyiciro kimwe ukajya mu kindi kandi bihoraho. Urumva Kenny, ni mindset nyine. Byose bigera kuri ya mindset. So nubwo tuganira kuri kugusavinga, kukubika, byose nyine n'ubundi biba applicable. Actually iyi show turi gukora uyu munsi nubwo cyane cyane tuvuga ngo turacafukazanga ku bahanzi, abathletes, ariko n'umuntu usanzwe aragira ibintu akuramo. Principle ni imwe, ni mindset n'ubundi. Wana ikintu cyitwa amafaranga Kenny, ni ikintu buri wese kuri isi n'umuntu udafite amafaranga menshi, iyo abonye amafaranga ni ikintu yumva azi kumanaginga. Nta muntu urabona hari ikintu wabona akavuga uti tuvuge nk'imodokari, umuntu wese yumva ko agomba kwiga kuyitwara. Ikintu cyose murabonye na telefone wiga kuyikoresha, ati ngomba kwiga kuyikoresha. Ariko ku mafaranga buri wese yumva azi kuyakoresha. Niyo mpamvu icyo gihe usanga abantu batekereza ukuntu bamanaginga amafaranga, bipfira kuri mindset yo kumanaginga amafaranga. Akaba ari cyo kintu cyakemutse hanze do. Kora gusanga nk'umuntu nka Jay-Z kugira ngo right now ari billionaire nyuma ya career yo kuririmba, so kubera we nuko bari abantu, hari abantu bafite professionals bahayabinga bakabamanagingira amafaranga, bakabamanagingira uko bagomba kuinvestinga, bakamanagingira companies bagomba kugura shares, kandi byose bakabikora mu gihe bari abastar. Hamungu bari tayarinze izo shares zarakuze, business zabyaye izindi, so brand yabo igakomeza ikabaho, ikanakomera nyuma yo kuririmba. Ariko muri Afrika ikibazo usanga abo ba professionals, umuntu wahanga ku managingire yagira iki ntibabaho, n'ababizi bibahaye bakwiba. Ntabwo iki kibazo tugira twebwe. Nibyo ngiye kubwira bati muri Afrika yabagize amahirwe akayakozaho intoki, ntabwo wayabona mugaruka. Urumva management team yawe igomba kumenya ukuntu igufasha kumanaginga amafaranga. Ahubwo muri Afrika usanga management team nayo irakiri, ariko igomba kurira ku muhanzi. Baragadabe ikibazo. So ugasanga umuntu agumye ari wenyine, ntazi ukuntu bamanaginga amafaranga, ntazi ukuntu bayinvestinga. So ni ikibazo gikomeye. So ibyo byose yego ndabikoze, ariko se coach, ndewe hari ikintu ntajya nemera, abakire ntagumye mutanga umuvuno. Ubu warasavinze, uri investinga kugera ahantu ugeze gusa, nta bindi bintu wakoze, nta wundi muvuno wakoresheje se, nta kantu k'akamaniyeri katuma ati uyu muntu
icya mbere ibihugu bakire ariko uzi kuki udashaka ko bakuvuga nk'umukire njye ntabwo ndavuga ko ndi umukire wese uzi ko niba navuga ko ndi umukire ibyo bintu bavuga ngo ndi umukire ariko basi reka tuvuge yuko ubyemera ko ndi umukire iyo uvuga ngo umuntu w'umuvuno wese nkubwire ko nagiye kuzimu erega nakuvuga ko mbashaka kumva wahoze uvuga ba Jay-Z ni Illuminati turabizi Sorova bashaka kubwira aho nagiye kuyazana munsi y'amazi mutubwire natwe twigireye urumva ba Jay-Z turabizi ni Illuminati twaribye za documentaire na za I don't think hari ikintu kimwe cyo vuga ngo iki nicyo kintu cy'abanyafrika cyo bagihari usanga actually ngedega kubwira hari strain woods hari umuntu ejo bundi muri Amerika turiyo ni umuntu nyine actually tubana muri bahudi imwe niki so yaravuze ko reka ngiye gutumira ba Gael mu rusengero ngo nibataza ngo bya bindi ngo biraba ari byo neza no dukika ngo baba baragiye muri Illuminati badashobora kwemererwa kujya gusenga urumva why because muri neza ariko bimeze muri Afrika nyine y'umuntu ateye imbere gakeya uyu muntu baza bimeze gutya but don't think it's true umva uburyo uri bubakane bwahoze kuva kera spending amafaranga make kurenza ayinjira sina ngo muzi gutara no gukuramo ninjiri ijana sibyo sora munsi y'iryo jana hasigaye uzayabika hanyuma agende yongera hanyuma nuyashira mu kindi kintu kiyakuba niyo formule ni buhoro kazi umukandara usore make bitewe nayo ungize menshi usore make hanyuma hasagutse uyemvese mu bintu buhoro witonde bizagenda neza that's the way badose tugarutse kuri icyo kintu tugarutse kuri icyo kintu ko turavuga ku bantu baba athletes tukavuga ku bantu baba star abantu bubatse neza I think aba star bo mu Rwanda aba athletes muri creative industry akenshi nibaza ko batazi uko bakorera amafaranga beyond y'ibintu twavuze beyond akazi kabo kuririmba n'ibindi nk'ibyo aho rero ho kumenya gukorera andi mafaranga reka ko caho naho hasaba ngo umuntu agufata akaboko akwereke ubuse nk'ubu ngubu reka nkwereke nk'ubu ngubu wowe wagiye muri business wakoze business muri Amerika ya real estate right umaze gukora business ya real estate muri Amerika muri interview twakoze ubushize watubwiye umuntu wagufashije w'umupapa umusaza arakubwira ati wino nkwereke ukuntu wagura inzu ya mbere n'ukuntu approaching a bank so urumva n'abastari rero kuko bo bafite na means bashobora kubona ayo mafaranga ariko ntago bafite abantu bamufata ukuboko byibura ngagende kuko ibaza ariko ubuzima bw'umustari uko uba cut off yo guhura n'abafana ukiri muto erega abantu benshi baba stari ari bato ari abakina umupira ari n'abasokora indirimbo akenshi babitangira ari bato ugasanga kugira ngo uhuye buri gihe n'abafana n'abakobwa bambaye utuntu tudafite epfo na ruguru akaba aribo bantu mwirirwana mu bana aho kugira ngo uhure n'abantu bakungura ubwenge afite ngewe nibaza ko harimo unfair advantage igoye kugira ngo umuntu anayihindure ko ntabwo ushobora kugira ubwenge waba urose se erega ntabwo wamenya ikintu utabwiye that's why nyine tutabujyana nk'iki ngo bumve rero iyo tugikoragira igihe ngo bumve bamenye what to do ho nibyo uvuze nibyo ariko think about this kid sibyo nk'umustar mbwira nk'umustar Kenya right now mu Rwanda ushobora kuba akizamuka ushobora kubukunda Kenny Soli akasaba yaracyari upcoming ira ushobora kuruta mu myaka ndibaza uramusumba yarakuruta ansumba ariko turangana mu myaka urushaka mutoya se mfaka dufata umutoya Kenny Soli established hari shemi hashimi nk'urugero sibyo ni umwana ukizamuka ariko ukaririmba indirimbo ukayikunda kandi right now ukumva uramukunze sibyo uriya mwana ashatse ukuntu yakugeraho wowe Ken ntabwo yabibura yes or no ntabwo yabibura avuze ati ngiye gushakisha
Kenny ntabwo yabura ukuntu kugeraho sibyo yes ara nkwereke harimo abandi bana right now banganye imyaka nawe neza bibere mu bindi bintu bitandukanye wenda ashaka ko barangije seconde ndega muri université bafite n'ama projet meza kumure bafite n'ubwenge bwinshi bifuza ko bahura nawe ko badashobora guhura nawe biragoye ko ntago mbafana ntubafana nta nubwo bazi barakora ntubasubize cyangwa se ntago bakugeraho ariko uriya yakugeraho easy nicyo kintu gikomeye aba athletes bacu aba artists bacu abo twita celebrities cyangwa se stars bafite imbaraga zikomeye ba leveraginga igikundiro na brand bafite bikabahuza n'abantu bakorana na business kuko ntabwo bajya bimenya ngiye mu bubwiza ukuri umwanya ngiri very very limited ku buryo bigoye no kubana mva ngiye mabwiza ukuri ntabwo njye nitaba telefone because of how busy I am ntabwo njye nitaba telefone niyo nimero ntazi mwambwiye ngo se ngo ukitaba nimero utazi ngo wasanga ari mu bigukere nyine de facto nimero ntayizi ntabwo ngukeneye so urumva icyo mvuga so no nibyo bigukeneye nzagira nimero yawe so kubera ko mfite umwanya uri very very limited ako umuntu uzwi umuntu mfana ya mupira ya muri nuza byose bikunze tuzakubitana what about rero ba leveraging icyo gikundiro niyo fame niyo ntuza ba connecting n'abantu babigisha business ba panelinga business nabo can you imagine no artist ukababwira umuntu uti umuntu ugitangira uti jewe ndashaka kuba brand ambassador wa business yawe bagukorera n'iki byose for free ariko just ma 2% 3% 5% muri company yawe there are so many ways we are negotiating our dealing deals uri umustar as long as you can negotiate as long as uzi imbaraga ufite you can really try to make money mu buryo butandukanye cyangwa leveraging igikundiro ufite cyangwa se fame ufite utarangaye kandi ngo mugana umwanya ute uvuga uri muri za connections uvugaga zidafite icyo zimaze why can't you just use your leverage kabasha connecting n'abantu bafite akamaro abahanzi bacu mbona bakundana n'abantu bafite utubare ba nyiri utubare usanga ari bajama babo ntacyo bitwaye kundana nyine kabare ukabranding bagira ngo nakawe ariko usema ama shares ntacyo bitwaye nguti se genda kuzanira abantu b'ishuti n'icyo ariko 5% kuri buri cupa wayimpaye ko kungira najya ndirimba nakabari kawe muri video yes hanyuma urya rw'uje kunegosia reba hari company menshi za Techno za Infinix zikambara zireze MTN zifata abahanzi bakazamamaza can you imagine uri umuhanzi kwiruka gutya sasa ngenda bizi ko mushakira brand ambassador ariko mwamba bariye mukanongeraho pension mu nkore pension plan mujye mu contributingira 2% ku mafaranga y'inshiremo nanjye mushiro izindi percentage usko batabyanga kandi you have to know how to negotiate ibyo bintu by the way iryo riri mu itegeko ry'akazi itegeko ry'akazi y'umuntu yaguhaye akazi wemerewe gufata 2% y'umushahara wawe yes ukabushyira down kujya kuri pension akaguha 3% nubona se ikintu cyo ki ni itegeko ry'akazi abantu bose babikora fa kuba ufite contrat y'akazi ibyo bintu bihari ariko tuzifite contrat ariko pension no hari uburyo bwinshi umu athlete umu artist ya leveraging a brand afite akabasha kwinjiza amafaranga arenze akabasha gupartnering akabasha guconnecting akabasha kwiga na business uvuze ko umwana ukunda yakugeraho easily nasuka kugezaho easily niki yakusaba kumwigisha cyangwa se nihe deal ntiwamwumva so bakoresha izo mbaraga ahubwo se nakantu ko kuvuga ati yego ndi umu artist ariko hari nk'akandi kantu nongereho ku artiste bwanjye ku buryo wenda nyuma y'igihe cyangwa nyuma yo kuba urabona nk'abakinnyi benshi ba football nyamabona ukabona arangije kariyeri ye ahise ajya nko kuba umucoach kandi kuba umucoach barabyiga babyiga igihe kinini ako kantu ko kongeraho skills zakubeshaho nyuma umaze kuritaringa cyangwa wumva ibintu bya talent rega sometimes urarabyo kukumva birarangiye nyine ukumva ntabwo ugishaka kubikora nibyo urumva ibintu bya talent kandi kantu wa mugani tutatinzeho ibintu bya talent bisaba kuba uri mu maso y'abantu umenyekana n'iki nubwo babibaza ngo uyu muntu injira hose baramuzi ukagira ngo ni byiza gusa ariko n'ibiki bibizana
biri so emotional taxing birakuremera umutima n'amarangamutima ku buryo hari niyo mpamvu abantu benshi abahanzi benshi abasitari benshi abatlets benshi bazwi bagira depression bagira depression bakagira ikibazo amarangamutima yabo kuruta abantu basanzwe so bikaba byatuma vraiment bacika intege mu buryo bumwe cyangwa mu bundi so that's why ahubwo iyo ni impamvu imwe yakwiye gutuma ese ni gute nakwitegura ibintu birangiye ni gute nakwitegura sarimo biragize twavugaga amafaranga winjije menya kuyingira isohora make ubike umenye invest singamo buhoro ariko utangire wige n'utundi tuntu nuko wavuvuze twazakugoboka nurangize career yawe bamugani muri mu athlete wiga ubu coach wige a couple things ushobora kuzakora nyuma nibaza yuko there could be things cyangwa se kuba nibaza ko to me the branding thing the intellectual property y'abahanzi kuba ari umuhanzi afite ikintu cyangwa umustar afite icyo kintu yakibyaza umusaruro birenze urugero can you imagine kama kaje migatete ndayibuka ibaza amakaje migatete twagiye mu dukuru ibaza Jimmy Gatete ya striking a deal akavuga ati kuri buri kaye ndashaka 10% kuko iriya kaye ifite value kubera we yes cya 5% nicyo cyayitandukanyaga n'izindi kaye exactly right now ikaye zaho Bruce Melodie cyangwa se ikaye yazaho cyangwa se ikindi kintu cyazaho nka brand tuvuge ya bana indirimbo irahitinga right now ukoresheje brand yawe ukaba wapartneringa ugasohora ikintu cyangwa se wasohora a product ubu leveraging icyo kintu kunyuza amafaranga menshi. You see what I'm saying? So you have to know how to do those kind of things kubishakamo deal ugatangira gutekereza nyine ubuzima bwanjye ya hit. Yes food to irasohotse iba hit umwaka irarangiye iba indirimbo y'umwaka then what next? What next? Food to yabyari iki kintu. Can you imagine? Ariko baze ukoze nk'udu product twa food to habayi hari bari babigerageje gusa brand bahereyeho nyine ntago yari sawa bahereye kuri condoms kandi se iducirege yahise biducirege rwose barabyutse abana batangira bazababaza turavuga ati wapi kabisa nyine twahise tubona bikuri ewe I think ugomba kwiga na product ugiye kujyamo cause product uri bushaye gukora banzu rebe sirakenewe kuri market igize iki abandi bayikora bimeze bite nibaza ko niyo product rero bagiyemo banza hari aho bazitangira ubuntu bazagura gute kandi hari aho bazitangira ubuntu kandi se urashaka iyo product kuko yanditseho ririya zina kugira ngo bikumarire ntacyo byongera nta mu magambo make bihita bibucanga nawe barago karakanyuzemo BP